tumaze gusatira ku matako yombi n'umugongo gutya ko nashaka ko ibirungo biza kwinjira hose indimu iyi marinishije bituma za nyama zoroha ugashiramo baking powder nayo bigira marina ituma inyama zoroha indimu tumaze kuyisatura turayikanda ndashiramo akayiko kamwe gatoya kumunyu kimwe cyakabiri cyakayiko gatoya black pepper cya red chili ya chicken masala shiramo akayiko kamwe ka baking powder dushiremo n'ibiyiko bine bitoya by'amavuta hose namugiye nkata hose duhindure n'urundi ruhande